uyu mugore bari bamukatiye igihano cy'urupfu bamushinja kwica papa wiwe kandi yararenganaga. Hafi aho ngaho hari umwana wabirebaga, yari abizi neza ko mama wiwe arengana. Ubwo yaje aje kumutabara akora uko ashoboye kose ngo atabare mama wiwe. Ubwo wa mwana yafashe ponseze atangira gukata iminyururu yari ihambiye kuri mama wiwe. Ubwo hano barakwereka abapolisi nabo barimo gusenya ibipapuro birekura iyi mfungwa ngo ijye kuba yakwicwa. Ubwo barakwereka uko barimo kubisinya, wa mwana nawe niko yakomeje guca ya minyururu ihambiriye mama wiwe. Ubwo umwana yamaze guca ya minyururu barakwereka ubwo abapolisi nabo bari barimo gusinya ibipapuro kugira ngo iyi mfungwa nayo ijye kuba yajyanwa guhabwa ibihano byo kwicwa. Ubwo umwana nawe ko yakamaze guca ya minyururu ihambiriye mama wiwe yatangiriye guhambiraho amasikoci kugira ngo mama we najya gucika bize kumworohera. Ubwo hano barakwereka umupolisi yaravuze ati murakoze cyane kuba mwadusinyira, ubu ngubu natwe turagiye. Ubwo barakwereka rwose ya mfungwa barayijyanye, ariko rwose bayijyana iri mu marira menshi cyane. Ubwo hano barakwereka wa mwana nawe yatangiye kunyunyumba gake gake ngo abashe kuba yava aho ngaho, hato uyu mupolisi atabasha kuba yanamubona. Ubwo umwana rwose barakwereka yagiye aracika arirukanka. Imfungwa nabo bakomeza kwitwara gake gake bayijyana aho bagomba kuyihanira. Ubwo wa mwana nawe yakomeje gukurikirana mama wiwe, agenda amukurikira gake gake ngo arebe aho bajyanye mama wiwe. Umugore nawe ariko ifite ubwoba ari kuvuga ati nubwo banjyanye ariko barimo baranziza ubusa. Ubwo umwana barakwereka yakomeje gukurikirana mama wiwe. Uko bakomeje kujyana ya mfungwa barakwereka aha ngaha rwose hari undi mupolisi wari ategereje ko bazana ya mfungwa bakabasha kuba bayimanika muri uyu mugozi. Ubwo yarimo kuvuga ati ese bageze ko mbona bari gutinda, nibaze rwose ndabona amasaha yadufashe. Ubwo yahise afata telefone atangira guhamagara wa mupolisi ufashe imfungwa, aramubaza ati bimeze bite, ugeze he? Kumbi barakwereka ka kana kahise kazana igipapuro karavuga ati ngiye kugucikisha wowe uhita ujya ku mugezi byihuse cyane. Ubwo wa mupolisi yakuyeho telefone, mwibuke wa undi yari arimo kumuhamagara avuga ati iyo mfungwa yizane rwose tubashe kuba twayimanika muri uyu mugozi, turimo kwihuta. Ubwo uko umupolisi yakagiye kuri telefone, uyu mugore nawe yatangiye gucika gake gake, atangira guhambura ya masikoci wa mwana yahambiyeho kugira ngo abashe kuba yacika. Ubwo wa mugore amaze guhambira ya masikoci wa mwana yahambiriyeho yise yicika arirukanka yirukira mu ishyamba ku mugezi aho umwana yari amuyoboye. Ubwo wa mwana yiseza ajya mu kimbo cya mama wiwe. Ubwo umwana yese atangira kwiyambika ya minyururu mama we yari yambaye. Umupolisi ntabyo yabonye. Umupolisi yarakomeje avugira kuri telefone azi ngo aracyafashe imfungwa. Ubwo umupolisi rwose yavuye kuri telefone arakomeza aragenda. Ko umupolisi ntabwo yari azi ko atwaye umwana mutoya. Uyu mwana rwose yitangiye mama wiwe aba ari we uza mu kimbo cya mama wiwe. Ubwo barakwereka rwose bageze aho mama we bagombaga kumumanika, bageze impande wa mugozi. Umupolisi aravuga ati uya mfungwa nayizanye. Ubwo uyu nguyu wari utegereje abirebye arikanga, aravuga ati ese wowe ko twavuganye kuzana imfungwa ukabuzanye umwana mutoya, ibintu ukoze ni ibiki? Ubwo uyu nguyu nawe yarahindukiye arebye arikanga, sihahise abaza akana ati ese wakana we mama wawe ari hehe? Mama wawe ko ariwe twashakaga ugeze hano gute? Akana kati mama wanjye ararengana, nubwo mugiye kumanika muri uyu mugozi ararengana rwose, mubashe gukoresha ubutabera mumenye neza ko mama wanjye arengana rwose, mama wanjye mugiye kumuhora ubusa. Uyu mupolisi yahise abwira uyu wundi ati ndakubwiye ngo wowe iriya mfungwa ibashije kugucika nutabasha kuyibona uri buze kwirukanwa mu kazi kawe, genda vuba ujye gushaka iriya mfungwa tubashe kuba twayihanira ibyaha yakoze. Ubwo bakiri muri ayo ngayo ka kana ko kahise kiyaka ya minyururu karangije gahita kirukanka gacika uyu mupolisi. Uyu mupolisi yarayibonye baramubwira bati ihute rwose, reba n'uyu mwana muto aragucitse, ihute ujye gushaka mama wiwe ubashe kuba wamuzana hano. Ngo barakwereka rwose wa mupolisi yatangiye kwirukanka kuri ka kana ngo kabashe kuba kamwereka ahantu mama wiwe ari. Uyu nguyu rwose yagumye kuri uyu mugozi avuga ati nimugende mubazane hano tubashe kuba twabahanira ibyaha byabo. Barakwereka ka kana rwose kakomeje gukwepana na wa mupolisi ngakomeza kwirukanka, ariko wa mupolisi nawe akomeza kukirukanka. Mbwa kana karaje kitsimba hari inyuma y'igiti, wa mupolisi nawe rwose akomeza kukiruka. Ariko akana kubera ko kari kamwitsimbye ntabwo umupolisi yagomba gukabona, akana kari kamwishe neza cyane rwose. Ngo umupolisi yarakarebye ka kana arakabona, aravuga ati iki cyane cy'icyavumba kigiye he? Yarebye hejuru y'ibiti hose abura akana ahantu kari igiti, akana nako kari kishe inyuma y'ibiti gakomeza kwitsemba rwose wa mupolisi.
ngo akana kakomeje kwitsimba, umupolisi aragashaka arakabura, yibaza ati uyu mwana yaba agiye he? Atari ko rwose nibyo yigira ndibuze kumubona. Gusa mbibutsa nimba turakora subscribe rwose urasaba gukora subscribe kugira ngo inkuru nk'izi ngizi nziza zitazajya zigucika. Ngo umupolisi atangiye kuvuga ati wa mwana we, ninakubona reka njye gushaka mama wawe, ndabizi neza ko mama we ndibuze kumubona, ubu ntabwo aragera kure. Ngo umupolisi yese agenda, akana nako gasigara gafite ubwoba kati Imana ifashe rwose ntibazi kuba babona mama wanjye. Ngo uwo mupolisi nawe yaragiye rwose ajya gushaka mama w'akana kuko yari amaze kubura akana. Kumbi tugarutse hano ku ruzi, hari umugabo wari ufite akana ashaka kugata mu mazi. Ubwo yaravuze ati wakana we rero, kuva mama we namaze kumufungisha, ubwo imitungo yose namaze kuyitsindira, ubu ngubu nawe ngiye kuguta muri aya mazi maze imitungo yose nyitsindire. Ubwo umugabo agipanga guta kano kana muri aya mazi, barakwereka mama w'akana yese ahagera. Yese ahagera iki kigo kitaramuta mu mazi. Ubwo yese avuga ati Joel, ndakwinginze umwana wanjye bimuta mu mazi rwose, ndakwinginze tabara ubuzima bw'umwana wanjye. Uyu mugore disi yaje atakamba avuga ati Joel, ndakwinginze rwose wikwica umwana wanjye. Ngo kino kigo cyo cyatangiye kuvuga kiti ese ko nari nzi ko bagufunze ugeze hano gute, ko nari nzi ko ibintu byose byarangiye. Kumbi bakira aho ngaho wa mupolisi nawe yaraje atangira kugenda gake ngo yumve ibyo barimo kuvuga. Uyu mugore atangira gutakamba avuga ati Joel, rwose ndakwinginze tabara ubuzima bw'umwana wanjye rwose, winyicira umwana Joel, umwana wanjye ararengana, umwana wanjye nta kintu azi. Ubwo kino kigo rwose cyatangiye guseka, ariko umupolisi nawe akomeza kubumva. Ubwo uyu mugore atangiye gutakamba ati Joel, rwose nimba hari n'ikintu ushaka ngenda kiguha. Ubwo Joel yatangiye kuvuga ngo ikintu nshaka, ndashaka imitungo yanyu, ndashaka amafaranga yanyu yose, kandi ibyo bintu byose namaze kubigeraho. Kuva nakwinjira mu muryango wanyu, ngewe ubwanjye niyiciye papa wawe kugira ngo imitungo yawe mbashe kuyitsindira. Uyu mugore avuga ati ese kumbi niwe wishe papa wanjye? Wishe papa wanjye urangije ubingire ko Joel, none urashaka no kunyicira umwana? Ati okay Joel, nta kibazo rwose, ungereke ibyaha byose ushaka, ukora ibyo ushaka byose, ariko utabara umwana wanjye, ndakwinginze Joel rwose, ndi ku mwana wanjye rwose, ibyo nshinje byose, ibyaha byose nshinja byose ndabyemera, ariko umwana wanjye aguma ari muzima. Joel ati n'ubundi ibyaha byawe nta hantu babicikira, kuko ubu ngubu bamaze no kuri cya cyo gucika polisi. Ubu ngubu we rwose ibyaha byamaze kugwama, ahubwo ikintu gihari, uyu mwana ngomba kumwica kuko niwe mutangabuhamya waba usigaye wenyine, niwe ngomba kumwica ngasigarana imitungo yawe. Uko Joel avuga ibyo ngibyo, ntabwo yari azi ko polisi irangaho irimo kumwumva. Ubwo Joel yafashe wa mwana agiye kumuta mu mazi, polisi yese aza yirukanka atabarira ku gihe. Umupolisi yese avuga ati rekura uwo mwana, yese afata Joel, disi mama w'umwana itasama umwana we. Umupolisi yese avuga ati wa mugabo we, ibyaha byose biragwama, nahereka nkumva ibintu byose bavuga. Guhera kano kanya uyu mugore abawe mwere, wowe turagufasha. Ubwo Joel rwose akiri muri ngo yatangira gusaba imbabazi, avuga ati ni mumbabarire rwose, uriya mugore niwe wabikoze. Ubwo umupolisi aravuga ati oya, ibintu byose nabyumvishe, nta kintu na kimwe ufite kongera gushinja uriya mugore. Umupolisi ati ahubwo jya imbere ujye kwakira ibihano twagomba guha uriya mugore, kuko ubu ngo niwe ugiye kubirya. Kuko umupolisi akimubwira ibyo ngibyo, Joel yese amukandagira ku kirenge, arangije leta yirukanka acika polisi. Umupolisi yese asigaye ari kwikanda kuri cya kirenge cyo Joel amukandagiyeho, arangije atangira kumwirukanka acumbagira. Joel acitse polisi. Ubwo Joel yese aganiye amashyamba atangira kwirukanka. Kumbi ko Joel yakirukanse, wa mwana yese afata igiti arakimutega. Joel yese yikubita hasi. Ubwo barakwereka Joel akimara kwikubita hasi, wa mupolisi nawe yese amugera ndetse arongera amufata bwa kabiri. Ubwo barakwereka rwose mama w'umwana nawe yarahageze, yabatabariye hafi. Ubwo umupolisi yaraje avuga ati wowe uri kugerageza gukwepa inkiko, urimo kugerageza gucika polisi. Disi barakwereka mama n'umwana barongeye barahura. Uyu mugabo akimara kubona wa mwana yarikanze, aravuga ati Lucas, ugeze hano gute? Ko nasize ngufungiranyije, ugeze hano gute? Ubwo hano barakwereka Lucas yatangiye kudusobanura ukuntu ibintu byose byagenze. Ubwo barakwereka rwose hano bari mu rugo, barimo kuvuga bati turakwinginze wifata mama. Ubwo barakwereka rwose mama we bari bamufashe. Lucas arimo kuvuga ati polisi turakwinginze rwose, mama wanjye ararengana.
ubwo hano disi barakwereka mama arimo kuvuga ati mwana wanjye rwose mwihangane rwose ni iminsi mike rwose ngahita ngaruka bagiye kugenda bazakora iperereza ndetse ntabwo nzatindayo ati kandi mwana wanjye ntugire ikibazo Lucas umugabo wanjye azakwitaho rwose Lucas nawe ati rwose humura uyu mwana nzamwitaho ndetse n'uyu mfite mu ntoki kumbi cya Lucas cyabishaga umugore ko kizabitaho kumbi kiro mu kubeshya ubwo barakwereka rwose wa mugore wese bamutambikana baramufata baramutwara yo akana disi kasigaye karira kavuga kati mama wanjye nubwo mu mutwe rwose mama wanjye ararengana mama wanjye ntago ari wishe sogokuru wanjye aka kana bari bakiciye sogokuru wako barakwereka Joyce ajya ku muryango arangije afungaho ubwo aka kana ko gatangira kuvuga kati ese papa turi buze gukora iki ko mama bamujyanye tuze gukora uko dushoboye tuze kuba twarenganura mama wanjye ubwo barakwereka Joyce ahindura isura atangira kubwira ka kana amagambo mabi cyane ubwo atangiye kukabwira ati wacyana we ngiye ntago ndi papa wawe ndetse rero umwana yitwa ngo mumufashe mu ntoki ntago ngiye ndi so rwose nabasanze hano ngikiyo nashakaga muri inzu nashakaga imitungo yanyu ndetse na sogokuru wanyu ninjye wamwishe kuko nashakaga imitungo yo muri uru rugo rero wizunetera rwose ngo ngiye ndi papa wawe no ntago ndi papa wawe uyu mwana mfite mu ntoki ngiye kumwica kandi nimara kumwica nawe ndagaruka nkwice yo aka kana disi katangiye kuraka kavuga ati basi ndakwiginze wikwica muri umuna wanjye ati ngomba kumwica rwose kuko ntago agomba kubaho imitungo yose muri uru rugo ninjye ugomba kuyisigarana atahubwo reka njye kumanza nakemura ikibazo cy'aka kana njye kugata mu ruzi ubundi ndagaruka nkurikirane ikibazo cyawe mwese yaba wowe yaba na mama wawe nta muntu n'umwe ugomba kubaho ndetse n'umwana mfashe mu ntoki ngo barakwereka rwose cya kigabo cyise kisokera akana gasigara kavuga ati ndakwinginze rwose tabara muri umuna wanjye wikwica muri umuna wanjye ngo barakwereka cya kigo rwose cyese gitangira gufungaho cyese gifunga umuryango akana karatabaza ariko biba by'ubusa nta kintu byagombaga gutanga ikigabo cyakomeje kugenda rwose ariko akana gakomeza gutabaza kavuga ati ese nta muntu uri hano hafi ngo abashe kuba yantabara ikigabo kiti nta muntu umwe uri buze kugutabara uko wasakuza kose nta muntu uri buze kukumva ikigabo kikimara kuvuga ibyo ngibyo cyahise kigendera akana barakwereka kasigaye gashaka uburyo kikasohoka muri iyi nzu ngo kabashe kureba ukuntu kajya gutabara muri umuna wako ariko akana rwose katangiye gutekereza karavuga ati ese ndi buze gukora iki ubwo umwana yatangiye kujya ku miryango yose asanga harafunze umuryango wose agiyeho agasanga harafunze gusa nimba iyi story wayikunze rwose ntugende udakanze subscribe and like kugira ngo video yacu ibashe kuba yagera ku bantu benshi ndetse utazajya ucikwa na story zose tuguhereza ubwo barakwereka ka kana kaje hano ku ruhande karangije gafata ikintu cy'umuhini karavuga ati nta kundi ngomba kumena ikirahure ubundi ngashaka ukuntu nacika ngo barakwereka ka kana kaje impande y'ikirahure karangije gakubita cya kirahure kakubise ikirahure karangije karakimena ngo akana uko kamaze kumena ikirahure cy'idirishya ubwo karavuze kati ngomba guca mu idirishya nkajya gutabara muri umuna wanjye kuko muri umuna wanjye ari mu byago yo disi barakwereka akana nuko kabashije kuba kacika ngo kajye gutabara mama wako kuko kari kamaze kumva ko mama wako bagiye kumwica ngo karaje rwose kajyaho mama wako bamufungiye karangije gatangira gukurikirana amakuru yose ngo katangiye kwiga imigambi yo gushaka ukuntu kacikisha mama wako ibi byose ni by'umwana yatubwiraga ukuntu byagenze kugira ngo amenye ko uyu mwita ngo ni se ari umugambanyi ubwo barakwereka rwose iki kigabo cyarumiwe ubwo umubyeyi yatangiye kuvuga ati rwose warabikoze nakwinjije mu muryango wanjye nkwizeye ngukunda ariko wishe papa wanjye urangije ushaka no kwica abana banjye ubwo kino kigo cyaravuze kiti nta kindi kintu nashakaga rwose ngiye nashakaga amafaranga yanyu n'imitungo yanyu nicyo kintu cyonyine nishakiraga ngiye sinigeze ngukunda nta n'ukuntu nigeze nkugira rwose icyo nashakaga ni imitungo yanyu ngo barakwereka wa mupolisi wese arabwira cya kigabo ati wa kigabo we jya imbere tugende ujye kuba waryozwa ibyaha wakoze ujye kwakira ibihano byari guhabwa n'uyu mugore urabizi ni ukumwica nta kindi ngo cya kigo rwose barakijyanye bakijyana kukiryoza ibyaha cyakoze kumbi barakwereka mama umwana we yasigaranye n'umwana we amushimira cyane ati mwana wanjye rwose wakoze kuba wantabaye ndetse ukaba wabasha kuba watabarana muri umuna wawe rwose wakoze rwose mwana wanjye wakoze igikorwa cy'ubutwari mwana wanjye uri akagabo cyane
uyu mubyeyi disi yakomeje ashimira umwana we. Umwana nawe aramubwira ati mama, ni inshingano zanjye rwose kurinda murumuna wanjye rwose. Murumuna wanjye ni njye ugomba kumureberera, ni njye ugomba kumenya ko murumuna wanjye ndetse na mama wanjye bameze neza. Mama, mwese muri mu nshingano zanjye. Gusa agafilime kacu tugasoje batubwira ngo abantu batubwira ko badukunda ariko nyamara ntabwo ari urukundo baba badukeneye, ahubwo baba badukeneye ibindi bintu. Mujye mwitondera abantu bose mubona nabo muhura nabo, cyane cyane ku bantu ushaka kwinjiza mu muryango wawe. Abo bantu ugomba kubitondera ukabigaho bihagije, kuko mu muryango ntabwo ari ugupfa kwinjizamo umuntu ari we wese ubonye, kuko abantu bose ntabwo bagenzwa na kamwe. Ika agafilime kacu k'uyu munsi tugasoreza hano, gusa mwakoze kubana natwe. Ciao ciao, Imana ibarinde.